This V-Quick Television, its associates and affiliates may not be liable for views and opinions expressed on this channel. Viewers' discretion is highly advised. Please subscribe and comment. It is free to give your opinion. It is a treasure to agree or disagree during any fruitful debate, so prefer to talk rather than remain pain-free silent. Ntabwo rero byakozwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko ku buryo byasaba referendumu kandi binabaye ngombwa. Abantu bayisabye ifite uko isabwa mu mategeko y'u Rwanda, binabaye ngombwa yakorwa. So it would be mistaken. Byaba ari ukwibeshya ku bantu bamwe bavuga ngo u Rwanda rwabonye amafaranga. Ntabwo turimo gushaka gucuruza abantu, bifatwe nk'aho ari ugucuruza abantu, ahubwo turimo turatanga ubufasha ngira ngo n'abantu bo kubasobanurira n'uko byagiye bitangira. I've given you the background of where this comes from. Ni amasezerano yasinywe mu cyumweru gishize i Kigali mu Rwanda, ashyirwaho umukono na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Vincent Biruta na mugenzi we ushinzwe umutekano mu gihugu mu Bwongereza Preet Patel. Aya masezerano agamije kwakira impunzi n'abimukira binjiye mu Bwongereza mu buryo bunyuranyije n'amategeko, aho bazafashwa kongera kubaho. Muri iyo gahunda biteganywa ko abimukira bazakirwa n'u Rwanda batazatuzwa mu nkambi, ahubwo bazahabwa ibyangombwa byo gutura mu Rwanda igihe babyifuza cyangwa bagafashwa gusubira mu bihugu byabo. Muri icyo gihe Ubwongereza buzafasha u Rwanda gushora imari muri serivisi bazakenera nk'abandi batura Rwanda. Leta y'Ubwongereza ivuga ko izatanga miliyari zikabakaba 160 azafasha izo mpunzi gutuzwa, kwiga amasomo y'imyuga n'ubumenyingiro, kwiga indimi n'amashuri makuru ndetse na za kaminuza. Akimara gusinywa impirimbanyi z'uburenganzira bwa muntu, abanyapolitike batavuga rumwe ku mpande zombi ndetse n'imiryango yita ku mpunzi irimo na HCR yavuze ko idashyigikiye ayo masezerano. Ibyo n'ibindi nibyo tuganiraho n'abatumirwa bacu mu kiganiro muri Isanga cya none. Kuva i Kigali mu Rwanda turi kumwe na Bwana Alain Mukurarinda, uyu ni umuvugizi wungirije wa Leta y'u Rwanda. Bwana Mukurarinda, wakoze cyane kwitaba ubutumire bwacu. Mwakoze namwe kudutumira rwose. Urakoze cyane. Turi kumwe kandi na Depute Frank Habineza, uyu akaba yobora ishyaka Green Party riharanira demokrasi no kurengera ibidukikije. Honorable Depute, nawe ikaze cyane mu kiganiro muri Isanga. Murakoze cyane nanjye ndabashimiye ko mwadutumiye. Mbere yuko tugaruka ariko ku kiganiro nyirizina, nagira ngo nsabe Depute Frank Habineza ndetse n'umuvugizi wungirije baduhe iminota mike cyane, kugira ngo umunyamakuru wacu Venuste Nshimiyimana uri i Londres mu Bwongereza agerageze aduhe ishusho yuko icyo kibazo cy'abimukira binjira mu Bwongereza mu buryo butemewe n'amategeko cyifashe. Venuste Nshimiyimana, iki kibazo n'aya masezerano bikomeje kutavugwaho rumwe n'abantu batandukanye hirya no hino ku isi, aho mu Bwongereza aho ahari ipfundo ry'iki kibazo, icyo kibazo cy'abimukira binjira mu gihugu mu buryo butemewe n'amategeko cyifashe gute kugeza? Urakoze Edirwema. Icyo nakubwira nuko nk'uko abivugaga mu kanya, ni
ikibazo gihangayikishije cyane abongereza ubwabo ndetse n'abanyapolitiki n'abaharanira uburenganzira bwa kiremwa muntu. Iyi gahunda ntabwo yakiriwe neza na bose, harabungabo batavuga rumwe n'ubutegetsi, hari amashyirahamwe arengera uburenganzira bwa muntu nka refugee council ivuga ko iyi gahunda itubahiriza amategeko mpuzamahanga. Mwumvise za kiliziya arikepiskopi wa Canterbury niwe mukuru wa kiliziya hano mu Bwongereza yavuze ko iyi gahunda itandukanye n'ububasha bw'Imana n'ugushaka kw'Imana, ndetse nabo mu ishyaka rya Minisitiri w'Intebe Boris Johnson nk'uyu yasimbuye Theresa May yavugiye mu Nteko Nshinga Amategeko ko iyi gahunda idahwitse kandi ko idashoboka. Icyo nakubwira ni uko n'ibinyamakuru bya hano mu Bwongereza inkuru bigarukaho buri munsi, u Rwanda rwongeye kuvugwa cyane, rwari rubisanganywe ariko none ubu ruravugwa cyane, ndetse nakubwira ko n'abanyarwenya iyi nkuru bayigabije. Hanyuma se abo bimukira ubwongereza bwifuza kohereza mu gihugu cy'u Rwanda ubusanzwe babavuye hehe binjira mu Bwongereza mu buhe buryo? Umva abenshi banyura mu Bufaransa aho bagera birumvikana banyuze mu bindi bihugu bitandukanye, hari abaturuka mu burasirazuba bwo hagati nko muri Iraq, muri Afghanistan cyangwa se muri Syria, hari n'ababa baturutse muri Afrika, muri Afrika y'uburengerazuba ndetse no mu ihembe rya Afrika. Bo ni babandi mukunda kumva mu makuru bambuka inyanja ya Mediterane bakanyura muri ibyo bihugu byo mu majyepfo y'Uburayi, izo Butaliyani, ubwo Bugereki, bakagera mu Faransa. Bageze mu Faransa rero hari ahantu basa naho bakambika hitwa Ikare, hari inkambi zikomeye, inkambi nini bahora barwana n'abasirikare, nakunze kujyayo gutarayo amakuru. Aho rero niho baturuka bakambukira mu mato mato mato, iyo nta muhengeri uhari hashobora kwinjira abagera ku 5,000 mu cyumweru nk'uko nakubwiraga baturuka mu bihugu bitandukanye. Leta ariko yavuze yuko, Leta y'u Rwanda yavuze yuko, mwarabyumvise, ivuga yuko ibihugu bituranye nayo nk'Uburundi, Congo, Tanzania, Repubulika Demokarasi ya Congo, abo ngabo batarebwa n'iyi gahunda. Ibyo ngibyo birumvikana ko umuvugizi wungirije wa Leta y'u Rwanda aza kubigarukaho. Hanyuma Venuste, ku munsi w'ejo nibwo abagize Inteko Ishinga Amategeko y'Ubwongereza bateranye nyuma y'ikiruhuko cy'iminsi mikuru ya Pasika bari bagiyemo, icyo kibazo nanone cyongeye kugarukwaho mu Nteko Ishinga Amategeko, aho bahase ibibazo Minisitiri w'Intebe w'Ubwongereza, ndetse nawe avuga ko yiteguye kujya no mu manza kugira ngo akomere kuri iki cyemezo. Ibiryo biganiro byari byifashe gute? Ese urabona Ubwongereza bushobora kwisubiraho kuri iki kibazo? Ntabwo buzisubiraho kubera ko ni icyemezo Leta yafashe, nibwira ko yari yabashije kugisha inama abo igomba kubaza, ariko abanyamategeko bakomeje kwisuganya kugira ngo berekane amategeko mpuzamahanga atarakurikijwe, ndetse n'amategeko nyirizina kino gihugu atarakurikijwe. Warabyumvise mu mpaka zabere mu Nteko Nshinga Amategeko, hano bavuze yuko iki gihugu umuntu kigezemo akigeramo kubera yuko aje kugitakambira kugira ngo kimuhe ubuhungiro, ntabwo kigomba kugira handi ikimwohereza igihe kidashoboye kumufasha, bitari byo cyamusubiza aho yaturutse ariko ntikimwohereze mu kindi gihugu. Wumvise rero yuko nk'uko nabivugaga mu kanya, ndetse n'uwo Boris Johnson, Minisitiri w'Intebe yasimbuye Theresa May, yavuze yuko iyi gahunda idashoboka, ariko Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Priste Patel yahise amusubiza avuga yuko iyi gahunda yashyiriweho gutabara abo ngabo bose bagerageza kwambuka bakagwa muri nyanja bagapfa bakabura gitabara, ariko kandi kubera kuba baguye mu maboko y'abantu babagurisha. Ejo Rwema, nagira ngo nkubwire ko mu byo Minisitiri w'Intebe yagarutseho no mu byo Priti Patel yagarutseho, bagarutse ku mubare w'abantu binjira hano muri kino gihugu. Nakubwira yuko buri mwaka hinjira abantu basaba ubuhungiro bagera ku 60,000, kubera ko nk'umwaka ushize
hinjiye abagera ku 130 mbaye nkubwije umubare nyayo bari 28,526 ariko urebye ku bantu binjira bose usanga 43% ari abagore n'abana bamwe muri abo bana ndetse hari n'abaza badafite ababyeyi bari kumwe ku buryo ayo mashyirahamwe aharanira uburenganzira bwa kiremwamuntu aravuga ati mbese nk'abo bana nimuramuka muhereje mu Rwanda nta muntu bari kumwe bizagenda gute. Ikindi nakubwira nuko mu kwezi kwa gatatu gushize ku kwezi gushize abinjiye bakoresheje amaso mato navugaga n'3,000 ku buryo kugeza ubu urabona tugeze mu kwezi kwa kane nako ni kurarangira ariko mu Bwongereza hamaze kugera abantu 4,500 bose bakaba barinjiye ku buryo buteme n'amategeko bivuga yuko abo ngabo bashobora kuzoherezwa mu Rwanda. Urumva no ku mubare w'abazajya boherezwa mu Rwanda ari umubare munini. Venuste Nshimiyimana, umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika i Londres mu Bwongereza, nagira ngo ngushimire cyane kuri ayo makuru duhaye yuko ibintu byifashe n'umwuka wifashe aho ngaho mu Bwongereza nyuma y'amasezerano hagati ya Leta y'u Rwanda na Leta y'u Bwongereza. Urakoze cyane kandi ugira umunsi mwiza. Urakoze cyane Edigwema. Ikiganiro ni muri isanga nkuko nabibabwiye dutangira. Rero dufite abatumirwa barimo umuvugizi wungirije wa Leta y'u Rwanda Alain Mukuralinda ndetse na Depute Frank Habineza, uyu akaba nayobora ishyaka Green Party riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije. Bwana Mukuralinda, urumva ko impaka ni nyinshi cyane nyuma y'aya masezerano yasinywe hagati y'u Rwanda na Leta y'u Bwongereza. Wavuganye n'Ijwi rya Amerika aya masezerano akimara gusinywa, ariko hasize hafi icyumweru ashizweho umukono. Nyuma y'icyo cyumweru cyose mukurikije amakuru mwagiye mubona, ese u Rwanda kugeza ubu ruracyagishigikiye icyemezo cyarwo cyo gushyira umukono kuri ayo masezerano? Ya Rwanda rwacyagishije rwose ntabwo ruzasubira inyuma. Rwagiye mu masezerano rwarayiteguye, rwagiye mu masezerano rwarayatekerejeho, rwarayaganiriyeho. Ahubwo igitangaje ni ukubona abantu bahaguruka gutyo, kubera yuko hari abandi bagiye kugerageza igisubizo cy'ikibazo gihari cy'abantu bapfa barebera, ariko ntibigeze bahaguruka abantu barimo baruhaba, ntibigeze bahaguruka abantu barimo bagirwa bacakara, ntibigeze bahaguruka abantu barimo bagwa mu butayu. Kubera iki? Iyo miryango uyu munsi irimo ikoma induru, ikoma karuru, iyo abantu barimo bapfa badahaguruka ngo bavuge bati nyaboneka abantu barimo barapfa. Noneho rero nta n'igisubizo kindi banagerageza gupropoza cyangwa se batanga, bivuze ngo rero abantu barimo baragerageza gushaka igisubizo cyakiza abantu, abantu bakabivugiriza induru, ariko nyamara iyo abantu barimo bapfa ntacyo bavuga, baricecekera, barituranira. Nta mpamvu rero yuko Leta y'u Rwanda amasezerano yasinye yasubira inyuma. Hanyuma Bwana Mukuralinda, gerageza wibutse abakurikiye Ijwi rya Amerika, muri aya masezerano abimukira u Rwanda rwiteguye kwakira n'abimukira cyane cyane ko mugenzi wacu Venuste Nshimiyimana yaravuze ko hari abagera mu Bwongereza mu buryo bwemewe n'amategeko bakaba basaba ubuhungiro, ariko hari n'abandi binjira mu buryo butemewe n'amategeko, abo mwebwe muzakira nibimukira nyabaki? Na abarebwa n'aya masezerano n'abagera bose ku butaka bw'Ubwongereza mu nzira zemewe n'amategeko, mu nzira zinyuranyije n'amategeko, abo ngabo bazaba bashobora koherezwa mu Rwanda. Birumvikana yuko mu kubatoranya, mu kubahitamo, mu Rwanda dufite uburyo bumvikanye bazabikorana hamwe, kuko nk'umuntu uturutse mu gihugu runaka wenda asanzwe akekwaho ibyaha by'ubuteroriste by'iterabwoba, umwana uwo ngubu urumva ntabwo azagera mu Rwanda. Dufite rero uburyo memorandumu yateganyije abantu bazajya baza mu Rwanda, muri rusange ni umuntu wese winjiye ku butaka bw'Ubwongereza mu buryo bunyuranyije n'amategeko azajya yoherezwa mu Rwanda. Hari abakomeje kuvuga ko iyo gahunda yagombaga guha u Rwanda ubushobozi bwo kuba rwategura ndetse rukumviriza aho bifuza gusaba ubuhungiro mu gihugu cy'Ubwongereza,
mwabona bikwiye bakaba bakoherezwa mu gihugu cy'Ubwongereza, ariko amakuru atugeraho nuko siko bimeze. Abazaza mu Rwanda bazabaje Burundi bahitamo kuguma mu Rwanda bakahaguma, bahitamo gutaha iwabo bagataha, ariko ibyo kujya mu Bwongereza ntibirimo. Niko bimeze, niko bimeze rwose. Uwavuze yuko abantu bazaza noneho amadosiye yabo akigirwa hano bagasubira mu Bwongereza, uwo sinzi aho yabikuye. Gahunda ni uko abantu baza hano bamara kubazwa tukamenya ngo uyu nguyu tugendeye ku mategeko mpuzamahanga atangwa ubuhungiro ni impunzi, tukamenya ngo uyu nguyu tugendeye kuri amategeko yandi abareba ni umwimukira, hanyuma yahabwa ibyo byangombwa by'ubuhungi cyangwa by'umwimukira akaguma mu Rwanda. Indi ubundi buryo bushoboka ni ubuhe? Ni uko ajya rino akavuga ati njyewe murabizi aho bigeze ni umusubizi wacu, niba musubizi agomba gusubizwa iwabo bakamuha ibyangombwa byose akeneye kugira ngo abashe gusubira iwabo. Hanyuma na wa wundi wabonye ibyangombwa nk'impunzi, wa wundi wabonye ibyangombwa nk'umwe mukira, urumva noneho abari kuri teritwari abari ku butaka bw'u Rwanda mu buryo bwemewe n'amategeko, igihe cyose baba bashaka kongera gukora imigirasiyo cyangwa ngo akongera kwimuka ajya ahandi mu buryo bwemewe n'amategeko, ntawe uzamukumira. Ntabwo abantu bazaba bafungiwe hano bazahaguma ku bushake cyangwa se basubire iwabo. Ntabwo rero bazongera kuvuga ngo nuko seti yawe wayigiye hano wayibonye ushobora gusubira mu Bwongereza, ntabwo ari byonyine, ntabwo ari kwemeza. Ariko seti warayibonye ugashaka no gusubira mu Bwongereza mu buryo bwemewe n'amategeko bakakwemerera wagenda. Frank Habineza, wowe n'ishyaka uyoboye rya Green Party riharanira demokrasi no kurengera ibidukikije, uri muri abo badashyigikiye ko ababimukira boherezwa mu Rwanda, wumvishije ibisobanuro umuvugizi wungirije wa Leta y'u Rwanda atanze ku mpamvu bahereyeho bemera kwakira abo bimukira, wowe ni kuki utashyigikiye ayo masezerano? Murakoze cyane. Icyo nabanza ni uko ndiyo mbisobanura ni uko twebwe nk'ishyaka na uburyo twanga ko u Rwanda rwakira impunzi turabishyigikira cyane, kubera ko yaba ikiriye mu muryango w'abibumbye ndetse ni ibintu byiza bifatiye impunzi zahungiye. Impamvu tushyigikiye amasezerano ni uko izo mpunzi zisigaye zihungira mu Rwanda cyangwa zisaba ko ziza mu Rwanda. Izo mpunzi zahungiye mu Bwongereza, ni ukuvuga ngo twe tukumva yuko ko zahungiye mu Bwongereza, ubundi ni bo bafite inshingano yo kuba bagomba gukemura ibibazo byabo, atari twe tugomba kwikorera umutwaro w'Ubwongereza. Hakaba hari izindi mpamvu, nk'impamvu ijyanye n'uburenganzira bwa muntu. Ni ukuvuga ngo mu masezerano yajya ameze y'impunzi uwasanga muri icyo gihugu agomba kumwakira. Ni ukuvuga ngo iyo umuntu yaguhungiyeho n'abahungiye ku Bwongereza bagumye kubakira, iyo batabakira bakavuga ko bagiye kubaha undi kubakira, ubwo uburenganzira bwabo buba bumaze guhungabana. Ni ukuvuga ngo twebwe nk'u Rwanda ntabwo twakicaye ku gihugu cyacu cy'u Rwanda kiri mu mfatanyabikorwa mu guhungabanya uburenganzira bw'impunzi zitabuhungiyeho, zahungiye ahandi abandi bakazanga, noneho tukaba ari twe tugiye kuba tugiye kuba umufatanyabikorwa mu guhungabanya uburenganzira bwabo, kandi tuzi agaciro k'uburenganzira bwa muntu. Ikindi noneho tushyigikiye nacyo tukishyura ko u Rwanda rugiye muri aya masezerano abishobotse rwayavamo, ni uko hamaze iminsi hari politiki y'ivangura n'amacakubiri mu bihugu by'i Burayi yo kwanga abirabura, yo kwanga abarabu, babita ibisambo, babita bicanyi, ngo bafata abagore ku ngufu, ngo baratwara akazi, yewe n'ejo bundi twagize amerika ko bishe n'umukongomani atwaye udusimu dusa gusa. Ni ukuvuga ngo iyo politiki imaze iminsi ikomeye cyane, ukaba noneho no mu Bwongereza izi politiki zita jenotike cyangwa se za rasizima n'ibindi byose bitandukanye, turebye abantu babishyigikiye badashaka abanyamahanga kuba bari mu gihugu cyabo ni benshi, ndetse turebye na gahunda yabo yo kuva mu bumwe bw'u Burayi nayo yari iya Brexit, nabyo twabonaga ko n'ubundi byo basobanuraga cyane n'ibitomo y'umunsi ho niwe wari ugira imbere bashaka kuranya n'abanyaburayi bashaka kuba bonyine, tukumva ibyo byose ari byo byihishe inyuma. Nubwo bavuga ati u Rwanda nk'igihugu cyabonye amacakubiri aho yategereje, ntabwo twabwa bishyigikiye abantu bafite nk'ayo macakubiri ngo twebwe tubafashe mu gushyira mu bikorwa inshingano intego zabo ngo tubakize uwo mutwaro wabo. Tukavuga ati no turumva twebwe dufite
ubutaka ngo bamaze gukomera cyane burayi yanga biragura yanga yanga nabarabu ntabwo ntabwo ari ibintu twashyigikira rwose twakongera ko tukavuga ati mpamvu twabishyigikira yindi tukavuga ati se mu by'ukuri u Rwanda nicyo gihugu gikize kurusha Ubwongereza u Rwanda nicyo gihugu kinini kurusha Ubwongereza ntabwo ari byo barakize kuturusha ntibagende kuturusha urakoze cyane ibyo ni ibibazo bikomeye cyane bwana mukuru arinda mu masegonda make cyane gerageza usubize izo mpungenge za depute Habineza uvuga ko mushobora kugwa mu mutego wa politike y'abaheza nguni bashaka kwigizayo abimukira icyo gihe mwebwe nk'u Rwanda mu byakira gute ntabwo politike honorable avuga cyemera ngo akubera ko igihugu turi kugira twagiranye amasezerano nacyo ntabwo ku butegetsi mu butegetsi bwacyo hariho abo bita ba extreme droite ni ukuvuga reka tubite abahuza ngo ni bivuze mu kinyarwanda by'iburyo ntabwo ari extreme droite iri ku butegetsi mu Bwongereza hanyuma ndumva harimo no kwivuguruza niba koko noneho umuntu ahungiye ahantu bamwanga nk'umwirabura agahungira ahantu bamwanga nk'umwarabu cyangwa se undi uwo ari we wese agize imana noneho abonye abamwakira niho uku nguko honorable abibona niba abantu bajya i Burayi kandi bakaba bazi neza ko babanga bakaba bazi neza ko bakumira ku mipaka bakaba bazi neza ko badashobora kugira kwinjira ntabwo u Rwanda nabone barupropoje kugira ngo habe imyumvire mishya habe ibisubizo bishya bikemura ibyo bibazo kugira ngo duce intege abantu bivugwa bari mu masindika cyangwa se mu mashyirahamwe yabakora ibyaha basubiza abantu babagira abacakara no kugira ngo duce n'abo bantu babimukira ubwabo tubace intege bagume iwabo nibura ntibajye gufata izo nzira zishyira mu kaga ubuzima bwabo nta mpamvu y'uko tutagomba gushaka ibisubizo bishya kuvuga ko igihugu ari gitoya hari ibihugu bitoya ku Rwanda bitoya n'abaturage benshi biterwa n'uko abagena imiturire bayigena aho batura n'aho hakorerwa ibindi bikorwa ibyo ngibyo byo kuvuga ngo none mu Bwongereza burakize ntabwo mbihakana rwose ariko bwemeye yuko n'ubundi nta gikorwa kitagira iki kigendaho mu birebana n'amafaranga nta gikorwa kitagira ku bemeye ko ibyo ku bazazohereza mu Rwanda izo ku nibazohereza mu Rwanda zikagirira akamaro icyarimwe abo bimukira n'izo mpunzi n'abanyarwanda icyarimwe muri ibyo bikorwa bizubakwa ni ukuvuga ibikorwa bisanzwe bikenerwa mu buzima bwa buri munsi tukagira n'imana tugakemura icyo kibazo ntabwo mbona aho ikibi cyaba kiri nkuko natangiye mbivuga abakritika cyangwa se abanenga ni uburenganzira bwabo ndanabyemera ijana ku ijana binatuma n'abantu bungurana ibitekerezo ariko nabo nibatange igisubizo niba hari amategeko kandi yishwe ntawabujije yuko ibyo bintu bizajya mu manza byaba ari ishyano umuntu ashatse no kurega bakamwohereza urubanza rutararangira urakoze cyane iki kibazo ndifuza ko mwembi mwagira icyo mukivugaho bwana mukuru arinda hari abavuga ngo kuzana ababimukira bagatuzwa mu Rwanda n'abimukira benshi bashobora koherezwa mu Rwanda bishobora guhindura imiterere n'imibanire y'abanyarwanda ku buryo gufata icyo cyemezo nk'icyo byakabaye bisaba ko abanyarwanda bagira icyo babivugaho wenda hakaba hategurwa na referendumu kuko murazana abantu benshi mugiye kubatuza mu gihugu benshi baba abanyarwanda batari basanzwe ari abanyarwanda bakibaza ko abanyarwanda bakuye kugira uruhare mu gufata ibyemezo nk'ibyo ibyo bintu mwigeze mubitekerezaho kuba mwakuranka referendum kugira ngo mubaze abanyarwanda icyo batekereza ku cyemezo nk'icyo kigiye guhindura imiterere y'abanyarwanda n'uburyo babana numva icyo kibazo ukunda abantu bakinjiramo nuko babanza gutanga amakuru ku buryo butari bwo kuvuga ngo abantu benshi se abantu benshi ni bangahe uyu munsi mu Rwanda turabaturage bagiye kugera kuri miliyoni niba ntibeshye hari na rusansi nizaba ariko ndumva ari hagati ya 12 cyangwa 16 wenda tuvuge na 11 na 16 niba ku mwaka haza abantu 5,000 cyangwa 10,000 cyangwa 20,000 kugira ngo abantu bazagera kuri miliyoni babimukira baze mu Rwanda bizafata imyaka ingahe ikindi kimwe kandi niba bifashe imyaka 2 cyangwa 3 n'ubundi n'abanyarwanda n'ubundi bazaba bakibyara nabo ubwabo biyongere icya kabiri uyu munsi kuri teritwari y'u Rwanda hari impunzi zirenga hagati y'ibihumbi 100 n'ibihumbi 130 nta kibazo byigeze bitera neza ubundi hagize ikibazo kiba mu bihugu duturanye cyangwa ahandi abantu bagahungira mu Rwanda amarembo arakinguye abantu twabakira ariko abo bantu bwana mukuru arinda siko bose
bemererwa ko bashobora guhabwa uburenganzira bwo gutura mu Rwanda ndetse bamwe muzabaha za statut zo kuba abanyarwanda nibabishaka abo bandi bahahungira siko bose banyura muri izo nzira zaba nk'uko abanga babashaka bagiye kuza nije ntangira mvuga nyine ngiye n'icyori kuvuga ngo nuko utamwemereye kuba kuzaba mu Rwanda igihe runaka ariko uyu munsi so hamaze imyaka 1910 nuko dutegenye kuzaguma Burundi muri iyo myaka 10 ntahari ndakubwira ngo uyu munsi zime tuvugana hari abantu barenze uruhu hari 1,130 bari kuri metero itwara tureka kuvuga ngo bazataka igihe n'iki ariko uyu munsi barahari nta kibazo bateye abanyarwanda aho babana baba ari ababana mu makaritsi kuko bari bake bajyamo baba bari abari mu nkambi uwo mubare urahari ko nta kibazo kiteye kandi ntekereza yuko uburyo amasezerano yakozwe inzego zayakoze n'inzego zibifitiye ububasha ububasha zikurwa zikura muri abo bayobozi bakura mu baturage babashyizeho cyangwa se abo bahawe uburenganzira bwo kubashyiraho nta muntu wigeze unabirota ko biri businywe uretse yuko naje kugenda numva amakuru y'uko ngo abanyamakuru bo ngo leta yari yabahamagaye ngo ibaha amakuru mbere y'uko uriya minisitiri w'ubuhinzi aza ariko twebwe nk'abanyapolitike ndetse tunahuriye muri forumu y'imitwe ya politike ndabona imitwe ya politike 11 yemewe mu Rwanda twese twanakoze n'inama haciyeho nk'icyumweru kimwe gusa nta muntu wigeze uza nawe tuganirize muri forumu y'imitwe ya politike ya kimiyemu hari amakuru agiye kuzabira igiye kuba ati muragitekereza y'iki twari no guhita nayo ibitekerezo muri forumu y'imitwe ya politike tukariganiraho tukungwa nayo ibitekerezo yewe no muri inteko nabo bafite guverinoma ifite ubuyobozi n'inteko yarimo gushakisha ubuyobozi n'inteko n'abadepite bakabimenyaho byari kuba byabanza bakabitamo ibitekerezo mbere y'uko abawangaje imanza ibikomeye ntabwo mpakanye ibyo ubuvugizi wa guverinoma avuze yuko abagikoze bafite ububasha bemezwa n'amategeko ndabyemera cyane rwose ko bafite ububasha bemezwa n'amategeko ariko nanone byari kuba byiza babiganirijeho bagenzi babo ubu ya politike turahari twese ntabwo twa igice kigari cyo ntabwo twashaka kukiganiraho yewe niyo twe tutabyumvikanaho ni nako bigenda kenshi tutagiye tutabyumvikanaho tukatanga ibitekerezo bitandukanye abantu bakungurana ibitekerezo byari kuba byiza kurushaho ariko mu by'ukuri baratwirengagije rwose nicyo kintu cya mbere ngiye kubwira kuyabona ari mukora wenda ndetse aganire n'abandi bayobozi bakuru nk'uko batwirengagije cyane rwose bari kuganira twese tukabitanga ibitekerezo n'ibi byose twari kuba twarabishakira ibisubizo twese hamwe ariko bazajya babireba ibintu bikomeye bireba abanyarwanda twese tubiganire niyo mpamvu yakora iminsi ya politiki ibereyeho rwose ndetse n'inteko ishinga amategeko ni nayo mpamvu twese tubereyeho twese nubwo dufite inshingano zitandukanye ariko tubereyeho twese kugira ngo tunganirane twese ariko ufitiye ubushobozi n'ububasha bubere n'amategeko ariko byari kuba byiza ubwo ntabwo navuga ku referendumu nk'uko yabivuze referendumu nshyitsi nawe uba ugisabwa ariko icyo nari nivugiye ni icyo rwose baraturengagije hanyuma se mwebwe uruhare rwanyu si ukugenzura leta icyo gihe ubu murakora iki uravuga abandi ndavuga inteko ishinga amategeko mu byo kenshi na kenshi ikora ni ukugenzura bimwe mu bikorwa bya leta rimwe na rimwe ndetse bakaba inteko ishinga amategeko ifite uburyo bikorwamo bwana munyamakuru ni ukuvuga ngo kugenzura ibikorwa bya guverinoma ntabwo ari uko bikorwa habaho procedure habaho gutumiza minisitiri habaho amaraporo aba yakozwe ntabwo ari uko ni ukuvuga ngo icyo numva njyewe ntabwo nzi ko bizagenda ubundi nk'ibi bikorwa habaho ikintu bita ratifikasiyo ni ukuvuga amasezerano mpuzamahanga iyo asinywe adamwe muri yo agezwa ku nteko ishinga amategeko cyane cyane iyo arimo nk'amafaranga igihugu cyasinye y'inguzanyo cyangwa se y'impano icyo gihe guverinoma igeza ku nteko ishinga amategeko kugira ngo itange ibitekerezo ndetse ibyemezo kubera ko byagendaje igihugu ariko perezida wa repubulika afite ububasha bwo gusinya andi masezerano mpuzamahanga cyangwa se aho yagereje abamuhagarariye amwe ashobora kuyamenyesha inteko cyangwa se ntiyamenyesha inteko ntabwo ari buri materano yose perezida wa repubulika yasinye cyangwa se abamuhagarariye basinye bagomba kuyamenyesha inteko ubwo ariko habamo uburyo bwo kugenda tuyamenya navuga ngo kuyamenyesha inteko niyo tugomba kugira ngo tuyatore cyangwa se kuyafataho umwanzuro ariko andi dushobora kuyumva ku inama ya minisitiri bemeza amasezerano n'aya ariko atari ukuvuga ngo byaje mu nteko ngo tubyemeze so bibaho ni amategeko arabibemerera rwose ibyo nakuvuga bijyanye no kugenzura igihe kiri kugenzura cyane ntabwo kiragera rwose ngo bibe byagenzurwa n'inteko ishinga amategeko nubwo hari ubuvugizi w'inteko ariko bisobanuye nk'uko mbisobanukiwe uko imikorere y'inteko ikora
Radio Ijwi rya Amerika ivugira i Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Ikiganiro ni muri Isanga, aho uyu munsi turimo kuganira ku masezerano yashyizweho umukono hagati ya Leta y'u Bwongereza n'iy'u Rwanda yo kohereza mu Rwanda abimukira binjira ku butaka bw'u Bwongereza mu buryo budakurikije amategeko. Abatumirwa bacu uyu munsi ni Bwana Alain Mukuralinda, umuvugizi wungirije wa Leta y'u Rwanda, na Depute Frank Habineza uyobora ishyaka Green Party riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije. Kuri telefoni dufite n'abakunzi b'Ijwi rya Amerika hirya no hino ku isi bifuza kugira ibyo babaza abatumirwa bacu. Reka duhere kuri Kwizera wiriwe neza. Mahoro cyane. Uri hehe? Ndi mu Burundi mu ntara ya Muyinga. Ikibazo cyawe? Ni neza neza ku rubibe rw'u Rwanda. Ikibazo cyawe? Bo, ikibazo na igitekerezo nashaka gutanga ku bintu bijyanye n'ibintu bimaze iminsi nduko ndumva ku baturanyi, ku babanyi mu Rwanda. Ikintu nakomeje kwibaza cyane, gusa narabanje gushima cyane ko bafite umutima wo gufasha. Ni byiza cyane, niba aba nta zindi nyungu bafisemo ni byiza, kuko urumva bashatse gufasha abantu bafite ingorane. Ariko ikibazo nashatse kwiyumvira, nacyo nashaka kubaza, bari abimukira ariko baravuga ngo babarungike babakuye mu Bwongereza ngo babarungike mu Rwanda, ndetse na Perezida wa Repubulika uyu nyakubahwa ngaho mu Rwanda yarabyemeye, bya mugango manumva babiharira ko benshi bamwe babya nk'abandi babyemera. Ariko njyewe nde ni ku ruhande rw'uyu mudepite wa Green Party kuca yari yavuze, ari nacyo nanjye nashaka kongera gushimangira. Aba bantu nabyiyumviriye mu nzira zikurikira. Aba bantu by'ukuri nihaba nta zindi nyungu u Rwanda rubifitemo, bashobora kuba bafite ikibazo, kuko nishobora kumbwira ukuntu abimukira dufate ko n'impunzi muri make. Kuko umuntu ari inzagana igihugu akavuga ati ndavuye mu gihugu cy'iwanjye ngiye muri kiriya gihugu, ufate yuko ari impunzi, aho ndi iwabo. Uhina amagambo, gerageza uvuge vuba vuba kugira ngo dufate n'abandi bari kuri telefone. Rero nacye yumve ni gute nabo nyine ngo bari bashatswe mu kabiri za Chade za hehe barabanye, ni gute u Rwanda ko mbona menga dusa n'abanganya etandi u Bwongereza ko batabasumbya etandi, niko mvuga uburinganire bw'igihugu, ni gute abimu bashobora kuva mu Bwongereza bakarungikwa mu Rwanda? Icyo ni cya mbere. Icya kabiri, ko u Bwongereza nko ngaho iwacu mu karere ka gihugu na kimwe dufite batunze uburyo, ni gute bashobora kwiyumvira kubarungika bavuye mu Bwongereza ngo babajyane mu bihugu by'iwacu? Ko nta buryo tubasuye, kuko ni ibiryo bahize impunzi imfatiye za Tanzania mu Rwanda, iya za mama za Bugande. Kwizera, ikibazo cyawe turacyumvishije. Abatumirwa bacu baragerageza baze kugitangaho ibisobanuro, ariko nagira ngo ngushimire cyane kuko dufite abandi bantu benshi kuri telefoni. Wakoze cyane. Reka dufate na Isidor wiriwe. Uri hehe? Ni Butare cyangwa Umuzara y'Amajyepfo. Ikibazo cyawe? Ikibazo cyanjye, ndabanza nashima Leta y'u Rwanda kuva kubimukira ishaka kwakira bavuye mu Bwongereza, kuko u Rwanda rusanzwe rufite umutima w'ubumuntu, cyane cyane kuruta n'ibindi bihugu byo niko nabivuga, ko bari abantu bava mu bihugu byo muri Afurika bakaja mu kanyanja ya Mediterane bajya mu Bwongereza, ariko Bwongereza bwo buri kubona bibagoye bakaja mu kanyanja ya Mediterane bibagoye bakagera mu Bwongereza, ariko u Rwanda rwo rurabona yuko uburyo bari abantu batura muri Mediterane bakagera mu Burayi bibagoye, bakaba bageze mu Bwongereza, ariko Bwongereza nabwo bukaba buri kubona yuko bwabohereza mu Rwanda, wenda buri kubona yuko ariho babona ubuzima bwiza, u Rwanda rukaba rwemeye kubakira. Ibyo ndabishima cyane. Ariko ku kibazo mfite, ahubwo abo bimukira bo barabishaka kuza mu Rwanda cyangwa
urakoze cyane bwana Ale Mukurarinda hera kuri icyo kibazo cya Isidore. Ese abo wimukira bo barifuza kuza mu Rwanda, ese bazigira bahabwa amahirwe yo guhitamo niba bakohereza mu Rwanda, bakoherezwa mu Rwanda, bagumishwa mu Bwongereza, cyangwa se ababishaka ko basubizwa iwabo, ayo mahirwe bazaba bayafite? Murakoze cyane. Ngirango amasezerano arasobanutse, nta no gushidikanya guhari. Umuntu wese uzinjizwa ku butaka bw'u Bwongereza nyuma y'aho amasezerano asinyiwe, ndetse ntekereza ko anatangira guhera ku itariki ya mbere z'ukwa mbere k'uyu mwaka, ariko avuga ushinzwe mu buryo bwubahirije butubahirije amategeko yoherezwa mu Rwanda. Ntabwo rero bajya kureba ngo urabishaka ntubishaka, ibyo ntibirimo. Niba u Bwongereza bufite amategeko bugenderaho abwemerera kuba bwajya mu masezerano nk'ayo, ubwo ngubwo ni ukunguko bigomba kugenda. Ahubwo iyo ageze mu Rwanda niho twavuze yuko hari uburyo butatu nibura: ni ukuba yahaguma nk'impunzi, ni ukuba yahaguma nk'umwimukira, ni ukuba yanasaba yuko asubizwa iwabo. Urumva rero niba avuga ati ngewe nahunze iwacu kubera ko ubuzima bwanjye bwari bugeramiwe, akavuga ati ngeze mu Rwanda, ese ubundi mu Rwanda barahamenga iki ko atari umutekano uhabuze, ko atari inzara ihari, barahamenga iki? Ko noneho n'uburyo bwo gutuma bajya mu buzima busanzwe, kwiga, kwivuza, gukora ubucuruzi nk'uko abandi banyarwanda babikora, uko abanyarwanda babaho mu buzima bwabo hano, niko abo bantu bazaba, barahamenga iki? Ni nayo mpamvu mvuga nti ni byiza kuko kunenga, ariko byakabaye byiza unenga utanga n'igisubizo. Uvuga uti okay, niba ari amasezerano y'u Rwanda yagiranye rwagiranye n'u Bwongereza ari agahomamunwa, dore nibura noneho ntihakorwa ibi ngibi. Ariko kugeza uyu munsi abantu baravuga, bagakritika, bakanenga, bakanenga, bakarikiraho. Ku rundi ruhande abanyabyaha bashobora bariya abantu muri urwo butakara, mu rwo kubacisha mu nzira zishyira ubuzima mu kaga, bagakomeza bagakora akazi kabo nta gisubizo kibonetse. Ibyo ngibyo rero ntabwo ari, niba hari ibihugu byafashe iya mbere bikavuga bati ntabwo dukomeza kurebera ndetse tunakumira bindi iwacu mu buryo bunyuranyije n'amategeko, u Rwanda rukaba rufite impuhwe zo kubakira, simbona aho ikibazo kiri. Ntabwo rero twavuga ngo ntekereza ko mu mateka y'iki gihugu bigeze kubaho igihe havuzwe yuko abana b'abanyarwanda bari hanze baguma hanze kubera ko igihugu cyari gitonge. Biza kugenda naho bigeza ku ntambara abantu bamwe bahigamo ariko n'abandi barataha, ko batashyize ko igihugu kituzuki, kandi bari baravuga bati kiruze nta hantu bajya. Ibyo rero tureke kujya mu bintu by'amateori, ahubwo abantu bareke banagerageze. Ntawe uvuga ko byanze bikunze bizakunda ngo bibe fixe ngo bibe iki, ariko nabyo birashoboka. Nibura abantu banega bavuga bati dore byaje hakosorwa iki cyangwa n'ibihagarike, ariko ibintu ntibiraba, nta gisubizo mutanze, abantu bakanyuza gusa. Numva ibyo ngibyo bidahagije. Urakoze cyane. Hanyuma Depite Habineza, kuri ibyo bwana Mukurarinda ashorejeho ni nabyo Minisitiri w'Intebe w'Ubwongereza Boris Johnson ndetse na Ministri Prit Patel bakomeje kuvuga, bavuga ngo abanenga iyi gahunda mwebwe ibisubizo byanyu ni ibihe? Murakoze. Mbere yuko ikibazo cyo magambo ari banze ndi mwana wo gusubiza bano bantu bari icyo kubyo babajije, nonze gusubira ku cyo mwari muvuze kuri uyu wa nyuma y'Isitore. We yavuze ko cyabo bimukiye barabishaka kuza, ntabwo babishaka nyine, bamwe bavuze yuko baziyahura arahise amakuru cya gade mu cyongereza cyagiye kubaza, bamwe bavuga ati bose ntabwo dushaka kujya hariya, baturwana na utandukanye na Eritrea, na utandukanye naho twavuye, ataka kujya mu nzego atinziyahura atinzimena mu mazi cyangwa zajya ku musozi ngo cyangwa afite niko bavuze benshi cyane ntabwo babyifuza. Ni nabo tuvuga ati yuko uburenganzira bwa muntu bushobora kuhungabana kubera ko umuntu wa mutwara ahantu atifuza kandi atari aho yahungiye. Abantu bose baba mu Rwanda ntabwo bagombye kuba umufatanyabikorwa mfatanyacyaha muri icyo kintu cyo kuba abantu bakumva ko bahohota uburenganzira bwabo, wajyanye mu gihugu batifuza atari cyo bahungiyemo. Icyo ni cyo cya mbere nagira ngo nsubizeho. Noneho ku Bwana Kwizera nawe yabajije ati se igihugu u Rwanda ruzaruta u Bwongereza ubunini, najya kigaragajeho ninawe nshaka gukomeza kuvuga ati tuzateza ikibazo konfuri umuhungu w'abantu baraje babahaye impamba yabo y'imyaka itanu irashize, noneho bagiye gutangira gufata ku butumwa bw'igihugu bisanzwe nk'abandi bose b'abanyarwanda bose. Abo bantu bari bamaze bafite ayo mafaranga bajyayeho neza arashize, nabo bagiye gutangira gushakisha akazi, natwe tukifite ibibazo by'akazi bakeneye ko bishyira, turacyafite ibibazo by'urubyiruko tudafite akazi, turacyafite ibibazo
kugura inkwi zidahagije amakara ntayo na gazi noneho cyatangiye gukoresha yarahenze cyane nubwo ngo bizashyira cyo ta pression ku mutungo kamere cyari dufite usanga bishobora kubyara amakimbirane kuko akenshi amakimbirane avuka iyo abantu batangiye kubura ibyo batangiranye bajya bavuganya leta yatangiye gusarikana igisambo nivuga ngo tubabe tuba tushobora kumanya kuba twabaho leta y'u Rwanda ibyo tuyishimira byinshi cyane kuko yashyizeho gahunda yo guhanga imirimo igenda ihangwa ariko ntabwo yaboneka ngo ihaze abanyarwanda cyangwa se urubyiruko rukeneye cyane n'abamama benshi cyane cyangwa n'abantu mu mujyi baba bakirengera kugira ngo bakore bagire imibereho avuga ati bose bizatera umutwaro icyo leta itekerezaho cyane icyemezo kizazana konfuri mu baturage hagati y'abaturage n'abaturage hagati n'abaturage n'impunzi ndetse ntabwo tuzi n'abo bantu bazaza kuko amakuru turimo kumva ko bashobora kuba bafite n'imico itari myiza bashobora kuzana imico itavanze n'u Rwanda cyangwa bagiye kugumura abaturage bacu bamwe bamwe batunze ko bamwe bahandi bita kwinjirika y'igisasu bashobora kwinjirika y'igisasu niyo tugasanga imico twari dufite mu Rwanda igiye kuza hano iyo hanze igiye kuza hano urakoze noneho ku cyo mwari mwumbaza igihe cya premier minisitiri yavuze mu Bwongereza usoza rero ndumva igisubizo cya mbere bagumye gukora cya mbere nuko babone gufasha ibihugu aho abantu bari kuva niba tuzi ko bamwe baza kubera intambara zibazabaye zijya no hino ku isi nk'izo abavuye muri za Siriya za Afghanistan bayo hose igihugu cy'u Bwongereza kifashe mu kurangiza izo ntambara zirindwi n'izo mworo bagurisha bakeneye kukigurishayo kugira ngo bafashe izo ntambara kurangira ndetse bafashe n'ibihugu kubona demokarasi bafashe n'amahoro ku isi hirya no hino ku isi kuboneka n'aho muri Afurika ibyo bihugu tuzi ko bifite ubukire bwinshi bifashe gutera inkunga n'ubundi yahise ayitera inkunga y'iterambere byatera inkunga ibihugu bya Afurika bishobora kwikura mu bukene kugira ngo abantu bo muri Afurika be kuba bakurikiza ko bagomba kujya gushaka imbere y'i Burayi urakoze niyo nzira yagombye gukorwa rwose urakoze cyane Depite Frank Habineza bwana mukuru arinda mu masegonda make cyane subiza izo mpungenge za Depite Habineza zirimo ko mugiye kongera igihugu umutwaro mu bijyanye no kwita ku baturage ndetse akaba afite impungenge z'uko bishobora kuzabyara amakimbirane mu gihe kiri imbere akavuga ko mukwiye kubanza kwita ku Banyarwanda mbere y'uko mwishyiraho undi muzigo uzabasaba uburyo bwinshi mu masegonda make cyane hanyuma dukomeze twakira abakunzi b'ijwi rya Amerika nyangu mwari mpungenge kuko niba yiruka neza kandi ndumva arabizi twakira abantu babimukira bavuye muri Libya noneho bitandukanye n'ibigiye kuba ubungubu ubwo ibyabaye byose ibyakozwe byose icyakozwe cyose cyishyuwe na Leta y'u Rwanda ibyo ngibyo abantu barabyibagiwe nuko ngo cyishyuwe na Leta y'u Rwanda bijyo setabwe n'u Rwanda aho bari ibyo barya ibyo baryamama ibyo bakora byose mu Rwanda rwabitanze kandi ibyo bintu ntabwo byashyize kereso ku Banyarwanda aho rero na mubari impungenge nuko noneho abazaza bose navuze yuko igikorwa cyose kigira iki kigendaho mu mafaranga kigira ku izo ku zose zatangwaga mu Bwongereza zizimurirwa mu Rwanda bivuze ngo rero nta presiyo izahaba kubera yuko niyo buri muntu yagenwe ko azagendwa amafaranga runaka ayo mafaranga azinjira ku isoko ry'u Rwanda azinjira mu bukungu bw'u Rwanda muri ekonomi y'u Rwanda mu bucuruzi bw'u Rwanda mu myubakire y'u Rwanda mu mashuri y'u Rwanda mu kwivuza k'u Rwanda bivuze ko iyo presiyo honorable Atinya izaba ifite ikikonto balance cyangwa se ikinshira ku munzani kugira ngo niba hari uwinjiye hagire n'ikinjira mu bikorwa biteza imbere ari abo bimukira ari ndetse n'abanyarwanda nta mpamvu rero hagomba kuba presiyo yo kubera yuko amafaranga yose bijyose n'umuntu atahoga mu Bwongereza izimurirwa mu Rwanda urakoze cyane bwana Ale mukurarinda kuri telefoni dufite abandi bakunzi b'ijwi rya Amerika reka duhere kuri Efron Hakizimana wiriwe neza uri hehe ndi mu Rwanda mu karere ka Nyanza mu murenge wa Busoro ikibazo cyawe reka mbanze mbaze are muko uranyumva arakumva komeza dufite umwanya muto cyane are muko nagira ngo mbanze nkubaze ho gatoya mbone kwita ntanga n'igitekerezo se nje kuri radio se mbuye mu kazi ntambishe ariko nabonye titire yo kuri kuri page y'ikiganiro kizwi rya Amerika iriho ariko na se noza nimero bwo najya mubaza ese abo bantu bari kunenga ayo masezerano y'u Rwanda n'u Bwongereza n'abanyarwanda cyangwa n'abongereza mucyo nkomeza kugitekereza ale mukuru arinda mu masegonda make cyane ndibaza ko agisubiza mu masegonda hanyuma tugakomeza kuri twari y'u Bwongereza
badafite uburenganzira cyangwa se uburyo bunyuranyije n'amategeko nibo bazoherezwa hano mu Rwanda. Ntabwo ari ugucagura rero ngo ni abangaba turabareta, abangaba ntitubafashe. Oya, umuntu wese uzinjira ku butaka bw'Ubwongereza mu buryo bunyuranyije n'amategeko azajyoherezwa mu Rwanda. Yabazaga cyane cyane ngo abanenga ese ni Abanyarwanda cyangwa se n'abandi? Abanenga ni mu Rwanda hari abanenga, mu Bwongereza hari abanenga, ni ku isi yose hari abanenga, hari abashima, hari n'abanenga. Ibi bintu ntibyabura ni nk'aba mugana Kinyarwanda cyangwa se ibyazina ngo ntahungwa na bose cyangwa ntahukundwa na bose. Abanenga n'abashima hose barahari rwose, kandi nk'uko nabivuze yewe ntacyo bintwaye, guverinoma y'u Rwanda ntacyo bitwaye, kuko ahubwo binatuma haba impaka, kandi mu mpaka niho havamo ibitekerezo, mu mpakamo niho havamo inama, mu mpaka niho havamo ibisubizo. Urakoze cyane Hakizimana, mu masegonda make cyane icyo gitekerezo cyawe, hanyuma dufate n'abandi. Numvishe ari impande zombi, ari urwa ari Abanyarwanda ari n'Abongereza, ariko nagira ngo nshishikariza abantu bose bari kumva ijwi rya Amerika, ndabizi irumbwa cyane rwose, kuza mu Rwanda ni amahoro, nibaze bature mu Rwanda ni amahoro, cyane cyane ahangandi Inyanza rwose bagomba kutaha. Urakoze cyane Efron Hakizimana. Kuri telefoni dufite na Thierry wiriwe neza. Thierry uranyuva? Wiriwe neza. Uri hehe? Yego ndabumva cyane. Ibujumbura mu Burundi. Ikibazo cyawe? Yego ntanguru bwa mbere ndamutse umutumire ndabutana n'abakunzi b'ibyo bya Amerika. Ama kino kiganiro ngirano gikenguruka rwose, kuko ni ikibazo gihari muri Afurika nka yose, aho usanga Abanyafurika bava ngaho iwacu bakagenda mu mahanga kubera ko bidigiyeyo ubuzima, kumbure bushobora kuba burushirije buteye intambwe kuruta ubwo barimo. Nagomba rero mpere kubaza n'umutumire iyo ariko bariyumvira mbere ndabibaze muri rusange, kuko si mu Rwanda gusa n'ahandi birahari, iyo bariko barafata ingingo nk'iyi bakayifatana n'igihugu baba bavuganye nko kuko Rwanda n'Ubwongereza, hari ikigo kiba cyakozwe ngo barabe inkurikizi canke barabe mbega twishyize mu kibanza cy'Abanyarwanda, Abanyarwanda barahita bunguka iki? Ndavuga abo baba bari hanze bavuga ko baba bagiye bidakurikije amategeko, baba biyumviriye bagakora ikigo bakaraba ibihedo bigakurikira nyine bagiye kubaho, cyanke hari ikigo bakora ngo biyumvire ku kiba cyabajyanye, kuko nibwira mu mutima ko gushika hariya baba bajyanywe n'ikibazo kimwe kurondera ubuzima. Rero nkagira nti mbega imbere yo gufata iyo ngingo barahura babicisha mu nama nshingamateka bakabaza bati bano banyagihugu bagiye hariya bagiye ku mpamvu yahe, mbega twabafasha gute kuko kuyumvira kubagarukana cy'uwo muti, kuko niyumvira nimba bari hariya bujya n'igihugu nacyo kirahungukira, hari igihe bashobora kurungika amahera bari hariya bakayanungukira imiryango yabo. Iyo rero ni sharje ibiremo ivuye kuri leta. Rero nagomba kubaza abatumire, uyu mutumire ni ikihe gikorwa biteguye gukora kugira ngo kumbure icyari cyatumye abo bantu bahunga bakajya muri icyo gihugu? Simvuze guhunga ariko kugira ngo biyumvire kujya hariya hari icyabitumye, none igikorwa bateguye bagomba gukora kugira ngo bano bantu ntibisubire kwiyumvira kujya hariya ni icyaha, kuko kujya hariya bidakurikije amategeko nuko kumbure byari bizinze kugira ngo ashobore kugenda hariya. Murakoze cyane. Urakoze cyane kuri icyo kibazo cya Thierry i Bujumbura mu Burundi. Bwana Mukurarinda aribaza niba hari ubushakashatsi mwakoze mbere y'uko mwinjira mu masezerano nk'aya. Ubushakashatsi bwarakozwe ndetse yewe hari nubwo wavuga ngo abantu banikoreraho ubwabo. Hari ikibazo cyagaragaye iyo abantu bimuka ari abimukira bose bagenda bavuga yuko ari impunzi z'intambara, impunzi z'umutekano wabo, kandi bikaza kugaragara nyuma ko 95% ari abimukira kubera ibibazo by'ubukungu n'ubukene. Abo ngabo ntabwo barebwa n'amasezerano mpuzamahanga yo kwakira impunzi. Urumva yuko banabanganira ba bandi bakeya bakagombye kubona ubuhungiro kuko babikwije, kuko ahunga ubuzima bwe bugeramiwe, kuko ahunga kubera intambara, kubera guhunga umutekano. Ibyo rero ni ibintu byizweho kubona abantu bose binjira bavuga bati turi impunzi, ariko byaje kugaragara ugasanga 5% n'ibyo mpunzi gusa, abandi ari abimukira kubera iby'ubukungu. Niyo mpamvu ingamba nk'izo ngizo zabaye ngombwa ko zifatwa n'igihugu cy'Ubwongereza kigende ku mategeko yabwo. N'u Rwanda ruvuga tuti nibaramuke, nkunze ko abavuze bose bavuga bati abenshi ni Abanyafurika,
urwanda nta gushobora gukomeza kurebera ne hari igisubizo cyaboneka abanyafrika bakomeza gupfa ntago tugomba kureba gusa abanyarwanda cyo tugira n'amahirwe si n'abanyarwanda benshi banyura muri izo nzira ariko rero niba dushobora gukemura icyo kibazo abantu bicikiye nta mpamvu bitakorwa kandi koko rero byizweho byatekerejweho bazaza hehe bazava hehe bazanyura hehe bazaba hehe bazatura hehe bazakora iki nibashaka gusubirayo bizagenda bite ibyo bibazo byose byaganiriweho byigwaho bifitiwe ibisubizo icyo gusa dusaba ni ukureka noneho bareka abantu ibyo bisubizo bishya bikemura ibibazo byose twahereyeho ntangiye kurondora igerageza kubikemura nibareke bagerageze nibinanirana nabo bazatange izindi n'ibindi bisubizo n'ubu ngubu babitanga wasanga hari ibiruta ibigiye gushyirwa mu bikorwa nabyo bikaba byakorwa hanyuma ikindi bwana Alain Mukurarinda kiri muri ayo masezerano ni uko u Rwanda rwahisemo kutakira abimukira bazabaturutse mu bihugu bituranye n'u Rwanda impamvu ni iyi impamvu ni uko nyamuguru ni uko niba ushaka kuvuga ngo urahunze uri muri kano karere uwe muri Tanzania avuye Burundi avuye Uganda avuye muri DRC urahunze kubera intambara ihari kubera iki ugomba kujya guhungira ukajya mu Bwongereza niba urashaka kujya wa ushobora guhita uza guhungira mu Rwanda nk'uko abasanzwe bahunga baturutse muri ibyo bihugu ariko babigenza ni ibyo ngibyo twababwiraga tuti akenshi umuntu azitwaza impamvu z'intambara impamvu z'umutekano impamvu z'uko bageramiwe hari n'abagenda bavuga bati nko mu bihugu bya indi barwanya b'abana bahuje ibitsina bagahunga uzi ko i Burayi barabakira ariko benshi uzasanga nibasesengura mu kwiga amadosiye ari abahunga kubera ibibazo by'ubukungu abo ngabo rero nta nubwo nk'uko mukanya amaze kubivuga sitati y'uburishije cyangwa se amategeko ya HCR abaregwa niba uri i Burundi ukaba ufite ikibazo nk'uko uhungira mu Rwanda cyangwa ujya i Bugande mu karere ntugomba kujya mu Bwongereza mu buryo bunyuranyije n'amategeko wagombye guteranya amafaranga y'umuryango wose kuko abo bantu bose kugira ngo bagende turabizi ni hagati y'ibihumbi bitanu n'ibihumbi icumi ayo mafaranga ashobora kugira ikindi akora mu muryango ayo mafaranga bashobora kuremera uwo muntu ari mu gihugu cye akagira proje akora ibyo ngibyo byose uretse gukemura iki kibazo biri no guca intege abo ngabo bahunga kubera impamvu z'ubukungu Depite Habineza kuri ibyo Thierry yari yibajije ku bijyanye n'uruhare rw'inteko ishinga amategeko mwebwe yibaza niba mwaragishijwe inama mbere y'uko ibyemezo nk'ibi bifatwa murakoze nari nagisobanuye yuko uburyo busanzwe nzi bwo guverinoma icishamo kugira ngo inyeshe inteko ishinga amategeko ibyo biri amasezerano mpuzamahanga guverinoma yohereza mu minisitiri hari iyo hari inkunga u Rwanda rwasinye cyangwa se inguzanyo noneho umuminisitiri akaza akabigaragariza inteko inteko ikabifata umuntu agakatora ubwo nibwo buryo cyane bita ratifikasiyo y'amasezerano mpuzamahanga ariko nk'uko hari n'abavuze ko perezida wa repubulika afite uburenganzira yemerwa n'amategeko yo gusinya amasezerano mpuzamahanga atandukanye ntabwo ari kuvuga ngo niwe ugomba kwishyura ashobora kujya aba minisitiri biwe cyangwa se n'undi mushyitsi ububasha wo yahaye ububasha kuba yasinya ntabwo ari ngombwa ko amasezerano yose acinye amenyesha inteko ishinga amategeko biterwa n'ibyo niba ari ibintu byangaje abaturage ubwo ubwo cyo nakora gishyira ntabwo twabimenye mu buryo nk'uko nari nsobanuye ariko bashobora no kuzaza niba bifite aho bihuriye bene n'ayo mafaranga ndakeka ko nk'ayo mafaranga nubwo ari impano cyangwa se ashobora kuzaza mu nteko icyo gihe tuzabimenya ubwo iyo ndimo gutanga bitara nk'umudepite politiki cyane cyangwa se nk'umuyobozi w'ishyaka rihana depite ko yifashishije mu Rwanda ariko uko navuze njyewe cyo nabwe banamukarinda ni uko bari kuba rwose batatwirengagije cyane cyane turetse inteko ishinga amategeko dufite ihuriro nyubana y'itekerezo ry'imishinga ya politiki mu Rwanda forum de parti politique consultative y'imishinga ya politiki twari kubiganiraho ndetse tuheruka gukora inama mu minsi ya vuba ishize kandi ubanirira uwo bari basanzwe bazi ariko baratwirengagije bajya kutwerana n'abanyamakuru bonyine bajya kubwira abanyamakuru nshobore baratwihorera rwose aho ntabwo mbashime rwose banamutwarinda ubutaha rwose ibintu nk'ibi bikomeye muzajye muganira ibice ya politiki tubiganireho yewe n'inteko nayo murebe mu buryo bw'amategeko nayo mayimenyesha byaba byiza kurushaho kuko tubyumvikanye cyo tukabyumva dushobora kumenya n'uyu muntu arubaje se twakoze inyigo iyo rikaci natwe tukayimenya niba yaranakoze tukamenya ngo tukayigiramo uruhare tukamenya inkurikizi ibibazo kuko icyo turi kubona ubu aya masezerano azavamo ibintu bishobora kuzatugiraho ingaruka zitari nziza kuko abo bantu niyo baba abantu ibihumbi bitanu mu myaka mirongo itanu iri imbere bari mu Rwanda abantu
ibihumbi bitanu ushobora kuba baravuye mu miliyoni cyangwa miliyoni eshanu birashoboka cyane ni ukuvuga ngo icyo gihe ntabwo ntitureba gusa imyaka itanu mwacinye tureba na nyuma yaho imyaka makumyabiri imyaka mirongo itatu uko bagenda baza kandi noneho n'ubwongereza amafaranga dutanze ni amafaranga y'imyaka itanu noneho nyuma yaho ubuzima buzahinduka bibe umutwaro ku banyarwanda ibyo byose twagomba kujyanaho twese tukareba kandi ndabashimira ko mwafashe abo muri Libya rwose bakoze neza kuba yabari bari mu butayu babuze aho bajya ariko ibiri atandukanye n'abo muri Libya rwose urakoze kandi numva ngo hari n'ibindi byo kuza muri Denmark nayo kandi ivugeho twumvise ngo na Denmark nayo bashaka kuzana mu ntara rwose nyamwareka ntibazi nabyo ntimubishimire rwose kuko nabyo bizongera biteza izindi n'urugusha neza turimo noneho urakoze cyane kuri icyo uvuze cya Denmark bwana mukuru arinda ayo makuru yakwiriye mu binyamakuru hirya no hino ndetse no ku mbuga nkoranyambaga ayo masezerano yo ageze he hari amasezerano hari ibiganiro ubwo rero kuzategereza ikizava mu biganiro ngarutse nuko cyo narabure yavuze kiruzuza neza ibyo navuze ati na barabiganiriye yemera ko bafite ububasha atari ko n'abadepite nk'inteko nabo bagombaga kubibwirwa bakabiganiraho naho navugiye nti nyine iyo hafashwe icyemezo nyuma hakaba impaka ni nziza kuko zituma ni impaka zishinzwe no gukundana nabyo ntitubyirengagize nk'uko mbivuze zituma havamo inama bituma hagaragara niba hari ahantu ikintu kitakozwe neza ubutacyakosorwa niba hari ahantu abantu bibeshye ubutantibongere kwibeshya ndemera ngo nawe rwose ko ibintu bigomba kuganirwaho hari igihe abantu wenda batari bazi ko bifite uburemere bumeze gutya abantu bazahita banenga cyangwa se bavuga bashaka kugira icyo bavuga mu buryo bumeze gutya ku isi yose no mu Rwanda muri rusange bigaragare ko ari ikintu gifite uburemere